Bakunzi ba Zamuka TV twongeye kubasuhuza tubifuriza gukomeza kugubwa neza ndetse no kugira ibihe byiza kandi munirinda icyorezo cya coronavirus mukurikiza ingamba zashyizweho na leta y'u Rwanda mu rwego rwo gukumira ikwirakwira ry'icyo cyorezo kimaze guhitana imbaga y'abantu kuri iyi si nzima. Ni icyorezo kitahisemo ngo kivuge ngo aba ni abakire aba ni abakene, oya, twese cyangwa se abantu bose ku isi kirabatwara kititaye ku muntu icyo ari cyo. Noneho uyu munsi nyine nk'uko bisanzwe kuri Zamuka TV tugarutse mu kiganiro. Hari impamvu uyu munsi mu kiganiro hari impamvu turaganira ku byerekeranye n'impamvu umwana w'umukobwa agirana umubano ufatika cyangwa se umubano ukomeye hagati ye na se cyangwa papa. Umwana w'umukobwa tuje kureba igituma umwana w'umukobwa akundana cyane na se kuruta uko akundana na nyina. Ku byerekeranye ibyo n'abana b'abahungu akenshi ureba afinite cyangwa se urukundo ruhamye barugirira ba nyina, ariko ntabwo ari kenshi, ni ibintu bikunda guhindagurika. Usanga abana b'abahungu ahubwo bakunda ababyeyi babo bose, ariko umwana w'umukobwa kenshi uzasanga aba yikundira se ndetse na se akunda umwana we w'umukobwa. Bakunzi ba Zamuka TV rero nk'uko bisanzwe nyine n'ubundi ni ikiganiro. Hari impamvu turi buze gusobanura iyo mpamvu isano rikomeye hagati y'umwana w'umukobwa na se. Tubisesengure turebe haba mu byerekeranye n'imigani ndetse n'ibyerekeranye n'ubumenyi cyangwa se psychology. Turagendera ku bagabo babiri bo bita Carl Jung cyangwa se Jung ndetse na Sigmund Freud. Ni abagabo babiri bazwi cyane mu byerekeranye na psychology, babashije gukora ubushakashatsi kuri urwo rukundo rukomeye ruri hagati y'umwana w'umukobwa na se. Ibyo nibyo turi buganireho, turagenda tureba mu ngingo zimwe zitandukanye. Nyuma y'ibyo byose bya Sigmund Freud na mugenzi we Jung, turareba n'ubundi dukurikije ibisanzwe bibaho, izo mpamvu zisanzwe nawe ushobora kureba ukavuga uti mu by'ukuri iyi mpamvu ni impamvu ituma umwana w'umukobwa ashobora kuba akundana cyane na se. Zigera ku mpamvu 11, ariko twabahitemo byibura nk'impamvu 7 zisobanura neza urwo rukundo ruri hagati y'umubyeyi w'umupapa ndetse n'umukobwa. Ni ikiganiro. Hari impamvu mukunda gukurikira kuri Zamuka TV kuwa kabiri no kuwa gatanu nk'uko bisanzwe, ariko mbere yo gutangira wenda twabwira n'abatarakora subscribe, kuko abandi bamaze gukora subscribe kugira ngo buri munsi tujye tubana, ikiganiro tugishyiriho kibagereho mu kanya nk'ako guhumbya, yewe nibirangira ukande no kuri all. Mu gihe umaze winjiye mu kiganiro ugiye gufungura kuri YouTube, twagushishikariza aho utarakora subscribe gukora subscribe, ugakanda hariya ahantu hasa n'umutuku, nyuma ugahita ukanda ku kazogera. Warangiza gukanda ku kazogera nanone ugahita ukanda ahantu handitse play all cyangwa se play all, kugira ngo byose ubyumve n'ibiganiro byahise ubyumve kuko biba bitondetse biri ku murongo, nuko kugira ngo tubashe kubana. Nyuma wenda ibyiza byo gukanda subscribe ndetse ugakanda no kuri kazogera, ku batabizi cyangwa se abatarabisobanukirwa, nuko iyo dushyize ikiganiro mu kanya nk'ako guhumbya gihita kikugeraho, bahita bakwereka amamenyesha bakubwira ngo ikiganiro hari impamvu kiraje kuri Zamuka TV bagisizeho. Izo nizo nyungu. Babanje kubikora mbere, abakunzi ba Zamuka TV barabizi, rimwe bajya baduhamagara batubaza ibibazo
ndetse banatubwira uburyo bumva ikiganiro n'ibyo twakosora. Hari n'abagerageza bagaca kuri comment bakatubwira bati gutya na gutya ikiganiro mwakishyiramo improvement imeze gutya, natwe tukabasha kuba twagerageza gushyiramo improvement cyangwa se hari ibyo twahindura cyangwa se twashyiramo imbaraga. Ikiganiro niho kigitangira nyine, kimaze igihe gito gitangiye, bivuze ko wenda nka nyuma y'iminsi mike ikiganiro kizaba kimaze gufatisha umurongo ndetse tumaze kubona byinshi, kuko nk'ubu ngubu ibyo tugiye gusobanura ni ibibazo twabajijwe n'abakunzi bacu. Iki kibazo twakibajijwe n'abakunzi bacu dusanga n'ubundi tugomba kugisobanura, ariko hari n'ibindi tuzasobanura bizahita mu biganiro bitaha mu yindi minsi. So right noneho reka dutangire ikiganiro cyacu. Hari impamvu aho tugiye kuganira ku mpamvu ituma cyangwa se isano iri hagati y'umwana w'umukobwa na se umubyara, kuko ni abantu bakundana cyane, yaba akiri muto ndetse yaba akuze. Dutangire ku bushakashatsi bigendeye mu migani mu kinyejana cya 5 ahavuye ku mugani wo mu Kigereki wabaye mu kinyejana cya 15, mu kinyejana cya 5 ubwo ni mu 1913, aho bivugwa ko hari umwami bita Agnomon. Ni amazina nyine yo mu Kigereki, ntabwo kuyasoma biba byoroshye bavandimwe bakunzi bazamuka TV, ariko uwo mwami bamwitaga Agamemnon. Agamemnon yari afite abana, yari afite umwana w'umukobwa bita Electra, afite n'undi bita Erastus. Aba bari abana b'umwami. Uwo mwami yari yarashakanye n'umudamu we, ubwo ni umwamikazi wo bita Clytemnestra. Icyo gihe umwami yagiye ku rugamba, agenda atambye umwana umwe bari bafitanye n'uwo mudamu. Harimo umwana bari bafitanye n'uwo mudamu, aramutamba. Amaze kumutamba, umugabo ajya ku rugamba. Agiye ku rugamba, avuyeyo umugore ahita amwica. Umugore yishe umwami afatanyije n'ihabara ye bitaga Aegisthus. Ihabara ni ukuvuga ngo umugabo babanaga utari umwami. Noneho bafatanyije na Aegisthus bica umwami. Noneho Electra ndetse n'umusaza Orestes bashakisha uburyo bahorera se wishwe muri ubwo buryo. Ariko mu gushakisha guhorera se wishwe muri ubwo buryo, umukobwa niwe yari afite uburakari bwinshi ugereranyije n'umuhungu. Ni ukuvuga ngo umukobwa yagaragaje uburakari bwinshi, ni nawe yapushinze cyangwa se ni nawe yategetse umusaza we kugira ngo bice nyina kugira ngo bahorere urupfu rwa se. Ubwo baragiye mu kigero cy'imyaka 20, bari bageze mu kigero cy'imyaka 20. Electra abwira musaza bati twice mama kugira ngo duhorere data wishwe na mama n'ubundi. Nibwo bakoze icyo gikorwa, baramwica. Bamaze kumwica, Orestes we yarafunzwe, ariko mu by'ukuri Electra kubera ko yari umukobwa we nta kintu bamukozeho, ariko n'ubundi ni nawe yari yoheje musaza we kugira ngo bice nyina bahorera se wari warishwe kera, yishwe na nyina. Ibyo ngibyo rero nk'umuntu bita Jung cyangwa se Carl Jung no Suisse n'ubundi wakoze ku bushakashatsi bw'iki kintu, noneho ahita ahimba teori cyangwa se ikintu bita Electra complex. Electra complex noneho gisobanura imbaraga cyangwa se urukundo ruri hagati y'umukobwa na se. Bamaze kubona ko Electra yagize umujinya mwinshi, akabwira Orestes ngo bajye kwica nyina bahorera se, Carl Jung we yahise ahimba teori bita Electra complex.
iyo electra complex yahise ibaho. Gusa n'ubundi mu by'ukuri iyo electra complex tubanje gusobanura gakeya mbere yuko tugera mu kiganiro nyirizina. Iyo electra complex ibaho mu gihe cy'imyaka 3 n'imyaka 9 y'umwana. Umwana iyo ayifite cyane cyane ubw'umukobwa mu myaka 3, hagati y'imyaka 3 n'9, iyo electra complex niho iba. Noneho uwo bita noneho Sigmund Freud kuri ibi ngibi byerekeranye nawe ni umuhanga mu mitekerereze ya muntu, nuko nawe yahimbye teori bita Oedipus complex. Oedipus noneho iyo ivuga ko ni umubano uba hagati y'abantu b'igitsina gitandukanye. Ni ukuvuga ngo umubano hagati y'umuhungu n'umukobwa, umubano uba hagati y'umugabo n'umugore, umubano uba hagati y'abantu bafite ibitsina bitandukanye, niyo bita Oedipus complex. Iyo Oedipus complex noneho ya Freud yaje noneho yunganira iyo electra complex ya Carl Jung. Ni ukuvuga ngo Carl Jung yagaragaje ko uwo mwana w'umukobwa Electra yishe nyina bitewe n'uko yahoreye se kubera ko yumvaga afite urukundo rwinshi kuri se kuruta urukundo yari afite kuri nyina. Aho ngaho ni mu byerekeranye n'imigani, ariko n'abashakashatsi cyangwa se abahanga mu by'imitekerereze, abapsychologiste nabo bakozeho ubushakashatsi. Bigendanye rero n'ubushakashatsi bwa Sigmund Freud bwerekeranye n'umubano cyangwa se uruhurirane cyangwa urukundo hagati y'ibitsina bitandukanye, bikagendana na electra complex ya Jung. Ibyo bivuze ko umwana w'umukobwa n'ubundi kuba yakunda se cyane kuruta nyina muri ibi bihe bitaba ari igitangaza, kuko byabayeho no mu migani kandi bakoze ubushakashatsi basanga iyo affinité ihari. Noneho tugendeye ku byerekeranye noneho n'ubumenyi busanzwe bwa muntu cyangwa se ubumenyi nabwo n'ubundi n'ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga batandukanye n'ibigo bitandukanye, tugiye kureba noneho ibintu bigeze kuri 7 bishobora kuba bifitanye isano ya bugufi cyangwa se bituma umwana w'umukobwa akunda se cyane kurusha nyina. Bakunzi ba Zamuka TV rero mu kanya tuje kugaruka, reka dufate aka karuhuko turaje dusobanure ibyo bintu 7, kandi abenshi murasanga ibyo bintu musanzwe mubizi, ni ibintu bibaho buri munsi, ni ibintu niba uri umubyeyi, niba uri umwana, urasanga ibyo bintu mu muryango wanyu bibamo. Umukobwa uburyo akundana na se bitandukanye n'uko umuhungu akundana na se, ibyo nabyo bifite impamvu yabyo. Turagaruka mu kanya abakozi ba Zamuka TV, twongera twibutsa abantu batarakora subscribe ndetse ni like ko bakora ibyo bintu kugira ngo tubashe kubana nabo, ibiganiro tujye tubishyiraho bibagiraho mu kanya nk'ako guhumbya. Right, noneho reka tuze nyuma y'aka karuhuko gato. Murakoze cyane bakunzi ba Zamuka TV, by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro hari impamvu gitambuka kuri Zamuka TV ku wa 2 ndetse no ku wa 5. Nk'uko bisanzwe n'ubundi turi mu kiganiro hari impamvu, turimo turasobanura impamvu zatumye umwana w'umukobwa mu mibereho akunda kuba afitanye ubucuti buhambaye na se kuruta uko yabugirana na nyina, ndetse n'ubushakashatsi buto cyane bukaba bwaragaragaje
byaragaragaje ko umwana w'umuhungu atagirana ubucuti na se bufatika cyane, ahubwo usanga bujenjetse cyangwa se bufite imbaraga nke ugereranyije n'ubwo umukobwa agirana na se. Noneho tugiye ku byerekeranye n'ibyanditswe cyangwa se byakozwe n'abashakashatsi nyuma y'uko tuvuye mu bivugwa n'abapsychologiste cyangwa se abamenyi mu by'imitekerereze, uwo bita Sigmund Freud ndetse na Carl, batubwiye kuri teori za complex za electral complex ndetse na Oedipus complex. N'ubu tugiye kureba ibyavuzwe n'abashakashatsi batandukanye kuri izo mpamvu. Impamvu ya mbere twabashakashatsi baganiriyeho cyangwa se bagaragaje ni impamvu yo kubarinda. Abana b'abakobwa kenshi nibo turi bugendereho, impamvu bakunda base cyane bo baba babizeyeho uburinzi. Icyo nicyo kintu cya mbere. Umwana w'umukobwa we iyo ageze muri kiriya gihe cy'imyaka 3 ndetse n'9, hagati y'imyaka 3 n'9, we iyo akuze babona ko se ari umurinzi we. Ahangaha ikintu twasobanura noneho gishobora kuba cyakumvikanisha ibi bintu neza. Ubusanzwe ababyeyi b'abapapa cyangwa se ababyeyi b'abagabo akenshi babyara abana, abamama babyara abana mu gihe cy'umwana akiri uruhinja, umwaka wa 1 wa 2, byagera ku myaka ya 3 urumva ko ni cya gihe umubyeyi aba amaze konsa umwana. Wa mwana amaze kumwonsa, umwana agirana urukundo na nyina mu gihe afite imyaka yo hasi munsi y'3. Cyagiye abamwonsa ahora muri mu maso mu gihe ari kumwonsa. Icyo gihe urukundo hagati ya nyina ruba ari rwinshi, ruri hejuru cyane. Noneho kubera ko umubyeyi we cyangwa se papa, akenshi abapapa baba bagiye muri shuguri, bagiye gushakisha imibereho, iyo aje nimugoroba we umwana amubona igihe gito, amubona amasaha make. Yamubonye aramwishimira nyine bisanzwe, ariko urukundo ntabwo ruba ruri hejuru cyane bitewe n'uwo bahorana, amumenyera iryo bere, iyo arize amuhoza, ndetse amutora, ashobora kumushyira mu mugongo. Mu by'ukuri uku kumufata neza ku mubyeyi w'umumama bituma umwana w'umukobwa munsi y'imyaka 3 cyagiye aba cyonka akunda nyina, ariko urukundo ntabwo ruba ruri hejuru cyane. N'ubundi ibyerekeranye na psychology birabivuga. Noneho imyaka 3 byamara kurenga, byagera mu myaka 3, hagati y'3 n'9, ni cya gihe umwana w'umukobwa aba amaze gukura, atangiye gushaka guhindura imyitwarire. We noneho kwa kubona ko ibintu byose we ahita abona se nk'umuntu w'umunyembaraga ukomeye ushobora kumurinda, kuko hari ibintu byinshi bikorwa mu rugo areba. Rimwe nk'iyo uwo mwana afite barumuna be cyangwa se basaza be n'abakuru be, akenshi akabona se yinjira mu rugo abatonganya cyangwa ababwira ngo ibi ngibi ntibyakozwe neza. Umwana muri mind ye cyangwa se mu mitekerereze ahita abona se ari umuntu w'umunyembaraga utegeka abantu baho ngaho bose. Icyo gihe ahita atekereza ati, papa kuba ashobora gukanga abantu bose bari aha ngaha, ubutaha noneho uzajya ansakuriza cyangwa nkubita, nzajya mubwira ko nzamureka kuri papa. Rimwe noneho iyo abikoze, kuko abapapa bakunda abana b'abakobwa babo, iyo abikoze, iyo hagize uwo mwana w'umukobwa muto, iyo hagize umukubita, papa we akava ku kazi agahita amubwira ati, wenda papa kanaka yankubise, mama yankubise, kanaka yantonganyije, we ahita amutonganya akamubwira ngo kuki wankubitiye umwana. Icyo gihe yamubwiye ngo kuki wankubitiye umwana, wa mwana ahantu ari we yicinyakara akavuga ati, papa arankunda, papa ni umunyembaraga, iyo aje ibintu byose birakoreka, ni nawe umucunguzi wanjye. Icyo gihe noneho rero muri iyo myaka 3, hagati y'3 n'9, umwana noneho imitekerereze ye ibiri kugenda izamuka, agenda akunda umubyeyi we kubera ko amutabara. Ndumva kuri icyo gice ariko bimeze, nabyo byatuma umwana yishyiramo ko akunda se cyane, bigatuma ahora
amukunda cyangwa amwiyumvamo cyane. Urundi rugero twareba hano ni urugero rw'uko abapapa bizera ko abakobwa bazabitaho nibamara gushaka kuruta abahungu. Ni ukuvuga ngo hano kuri uru rugero muri make tubivuzeho, urabona nk'umwana w'umukobwa arakura nk'uko twabibonye hano hejuru, tugendeye ku rugero rwa hagati y'ira electoral complex iba hagati y'imyaka 3 n'9, yo yirema mu mwana w'umukobwa akumva ko akunda se cyane. N'umwana papa cyangwa se umubyeyi w'umugabo we atekereza ko bitewe n'uko umwana w'umukobwa amwubaha n'uko amureba we. Abana b'abakobwa kenshi niyo bageze mu ngo zabo bakunda kuba bakunda base cyane nk'uko bisanzwe. Ni ibintu biba mu mitekerereze yabo no mu buzima bwabo. Akenshi rero iyo bubatse ingo, abana b'abakobwa bumva bakita kuri base cyane. Ni nako bigenda, bita kuri base cyane. Noneho umwana umuhungu cyangwa se papa iyo yumva abona abana b'abahungu afite n'abana b'abakobwa, kuba yita cyane ku mwana w'umukobwa we, aravuga ati uyu nguyu niwe azancungura, azamfasha, anyiteho niyamara gushaka umugabo azanyitaho kuruta uriya w'umuhungu. Noneho akenshi ni nako mu byerekeranye wenda n'imitungo, abana b'abakobwa kenshi ntabwo bakunda, no mu muco nyarwanda biriho, abana b'abakobwa ntabwo bakunda gutera amahane cyane ku bintu byerekeranye n'imitungo, murabizi. Ariko cyane cyane abana b'abahungu nibo bakunda kuba abatware. Iyo babaye abatware b'imiryango rero, icyo gihe birumvikana abatware b'imiryango baramaze gushaka, bafite abagore babo, akenshi imitungo y'umusaza yashaje, umugabo yashaje, we imitungo umwana w'umuhungu ashaka uburyo yayizungura. Umwana w'umuhungu agashaka uburyo yazungura imitungo yabo. Noneho kubera ibyo ngibyo bibaho, se w'abana yatekereje ko umuhungu niyamara kwishakira urugo rwe azashaka kuzungura kuruta umwana w'umukobwa, icyo kintu muri mind ye cyangwa se mu mitekerereze ye yumva yagakwiriye gufasha umwana w'umukobwa agakura kugira ngo nawe azamubere umusimbura mwiza cyangwa se azamubere uwo murwanirira. Noneho kubera ko icyo gihe umwana w'umuhungu iyo amaze gukura yarashatse, bikaba ngombwa ko azungura se, hari igihe umwana w'umukobwa agenda akabwira musaza ati ariko rero bino bintu reka tubikore gutya, akamugira inama. Hari igihe umwana w'umuhungu abyumva ariko inama yikuye kwa mushikiwe. Icyo kintu nacyo gituma ababyeyi b'abapapa bakunda abana babo b'abakobwa bakiri bato, kugira ngo babashyiremo imitekerereze yo kuzagira ngo babakunde, nibakura noneho bazagire akamaro babamarira. Icyo nacyo kibaho, ni nacyo gituma kenshi umubyeyi w'umupapa yiyegereza cyane umukobwa we. Akandi kantu ka gatatu twavuga hano ni akerekeranye no gufata neza umukobwa kuruta umuhungu. Niyo mibereho n'ubundi, bitewe n'uko umwana w'umukobwa akenshi, abana b'abakobwa murabizi baba ari abanyantege ugereranyije n'abana b'abahungu. Ni ibintu bibaho bitewe n'imiterere yabo, ni nako Imana yabaremye. Kuba noneho umwana w'umuhungu afite washobora kuba yajya ahantu akirwanirira, umwana w'umukobwa we ntiyirwanire nk'uko twatagiye tubivuga mbere, kwaba mutezeho ko yamukiza, yamutabara. Nuko akenshi abapapa iyo babona abakobwa bafite intege nke nk'uko dukomeje tubivuga, bakeneye kurindwa, kubw'ibyo yerekana ubwitonzi bwe mu buryo bw'amarangamutima n'umukobwa we. Ni ukuvuga ngo noneho umwana w'umukobwa iyo bigaragara ko nta mbaraga afite, papa we akamufata neza, amurinda nk'uko twakomeje kubivuga kare. Icyo kintu nacyo gituma umwana w'umukobwa yishyiramo ko se amukunda kubera ko amwitaho. Hari ibikorwa bimwe amukorera byo kumurinda, cya gihe arega uwo mwana w'umukobwa iyo yakubiswe, arega abamukubise kuri se akamurinda.
kuri aka ka gatatu nako gashaka guhana nabyo, noneho aho umubyeyi w'umupapa mu by'ukuri arinda umwana we w'umukobwa n'ubundi, cyangwa se akamufata neza. Yagiye ku kazi araza ahamagara agakobwa kanjye keza, muri make amukinisha. Ibyo nabyo bituma muri mind ye cyangwa se mu mitekerereze ye umwana w'umukobwa yumva ko se amwitayeho. Ako noneho aka gatatu twari tuvuyeho. Noneho aka kane, kuba noneho bafite ibitsina bitandukanye, ni ibintu ni psychological cyangwa se ni ibintu byerekeranye n'ubushakashatsi abashakashatsi bakoze. Kuri ibi ngibi noneho abashakashatsi bo bararebye basanga 88% by'ababyeyi babajijwe mu bushakashatsi bwakozwe n'urubuga rwo bita Netmos. Urubuga rw'ababyeyi bita netmos.com. Urwo rubuga rwabajije abantu bagera kuri 88% bemeye ko bafata abahungu n'abakobwa mu buryo butandukanye. Gusa abo 88% bo bemeye ko bafata 88% ababyeyi babajijwe n'ubushakashatsi bwakozwe n'ikinyamakuru bita Netmos cy'ababyeyi netmos.com, basanze 88% abahungu n'abakobwa, abana b'abahungu n'abakobwa bafatwa mu buryo butandukanye. Gusa abo bose bavuze ko ari ibintu bibi kuba wafata umwana w'umuhungu n'umukobwa mu buryo butandukanye, ariko nabo ni ibintu biba bibarimo. Kwita ku bana b'abahungu n'abakobwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Gusa byongeye kandi 55% by'ababyeyi b'abamama bavuze ko byoroshye guhuza n'abahungu kuruta uko bahuza n'abakobwa. Ni ukuvuga ngo ababyeyi b'abamama 55% muri ubu bushakashatsi bo bavuze ko ubushuti hagati yabo n'abana b'abahungu butandukanye cyane n'ubushuti bagirana n'abana b'abakobwa. Niba 55% uko bimeze, ni ukuvuga ngo abahungu bakundana na ba nyina bagirana ubushuti na ba nyina cyane kuruta abana b'abakobwa. Ni ukuvuga ngo abana b'abakobwa n'ubundi bwo bagirana ubushuti n'abandi na base. Ni ibintu biri kumvikana. Ubu ni ubushakashatsi bwakoze. Ni ukuvuga ngo ibitsina bitandukanye bigira urukundo, biba bifite guhuza mu bitekerezo, hari ibyo bahuza bimwe na bimwe. Urumva, ni ibintu bibaho mu miterere ya muntu. Iyi myumvire noneho isa na base, nubwo ubushakashatsi bwerekanye ko base bakunze kwifuza umuhungu ku burambe bwo kurara umuhungu mu mashusho yabo. Ni ukuvuga ngo noneho gusa nk'ababyeyi murabizi, abantu babyara akenshi hari igihe umuntu atekereza ati Imana impa agahungu nkabyara umuhungu. Bakunda ba papa kubivuga bakabitekereza, yes, ariko rimwe iyo babitekereza bavuga ko bashaka umwana w'umuhungu kugira ngo imbaraga bafite cyangwa ibikorwa bafite abana b'abahungu bazababere abasimbura. Kenshi bibaho iyo ataragira umwana avuka, iyo wenda bakiri abajene mariye, wenda bakiri abageni bakimara gushakana, akenshi umugabo aba yifuza ko yabanza umwana w'umuhungu akenshi. Ariko umwana w'umukobwa iyo amaze kuboneka, rimwe bitewe na za muhwe z'umubyeyi w'umumama w'umupapa, we ahita yumva ko umwana w'umukobwa n'imbaraga nke n'ubushobozi bwe buke agomba kuba yakitabwaho na se. Noneho umubyeyi w'umupapa we ahita yumva agira impuhwe wa mwana w'umukobwa amaze kuboneka, noneho akamwitaho, akamurinda ibintu byose byazamubaho bibi. Umukobwa yabona uburyo se amukunda bikarushaho kumunezeza. Ikindi wenda twihuse, ni ibintu birebire cyane ariko turagenda tunyuramo buhoro tubasobanurira. Tubibutse ko turi mu kiganiro Hari Impamvu kuri Isambuka TV, mukurikira ku wa kabiri ndetse no ku wa gatanu. Reka turuhuke mu kanya, tuje gukomeza ku ka gatanu tugenda n'utundi tutwumva. Gusa twibutsa ko abatarakora subscribe mwakora subscribe na like, ndetse mugashyira igitekerezo ngaho hasi, mukavuga muti wenda muzashyiremo improvement imeze gutya, muzahindura ibi n'ibi, kugira ngo
ikiganiro kibashe kumera neza, kuko turabakorera ibyo mutubwiye byose tugomba kubyubahiriza. Abakunzi ba Zamuka TV, by'umwihariko ikiganiro hari impamvu. Right, reka tugaruke mu kanya, reka tubanze turuhuke. Murakoze cyane bakunzi ba Zamuka TV, reka tugaruke n'ubundi mu kiganiro hari impamvu. Turakomereza, turimo twibutse ko turi gusobanura impamvu zituma umwana w'umukobwa agirana urukundo rukomeye kuruta hagati ye na se kuruta uko umwana w'umuhungu arugirana na se. Ku rundi ruhande umwana w'umukobwa ntabwo yumvikana na se nk'uko yumvikana na nyina, n'ibintu bitandukanye nk'uko ubushakashatsi bigaragaza ndetse n'uko abapsychologiste babisobanuye. Noneho ku rugero rwa gatanu rusobanura ibi bintu ni urwerekeranye n'uko abana kubaha kuri hagati y'umwana w'umukobwa, uburyo yubaha se. Iki nacyo gituma ubushuti hagati y'umwana w'umukobwa na se bugira urugero rurerure, cyangwa se ubushuti bubasha kwiyongera. Ni ukuvuga ngo abakobwa bafite akenshi base bo batekereza ko abakobwa bafite indero cyangwa se bafite uburere kuruta abana b'abahungu babo. Ni ukuvuga ngo akenshi umwana w'umukobwa base bo iyo amaze gukura, base bo bumva ko afite uburere kuruta abana b'abahungu. Abana b'abahungu murabizi akenshi nk'uko twabivuze ni abantu bashawutse cyane, bakunze kuba bagira uko batumvikana na base nk'uko bisanzwe. Nyine se akaza akaba yamutonganyije, akaba yazerereye, akamutonganya, yasanga yazereye akamutonganya ati kuki wagiye utavomye, udakoze iki, udakoze imirimo, udafashije abandi, wenda ibyo ngibyo. Ariko kwa kundi umwana w'umukobwa yirirwanye na nyina mu rugo, murabizi umwana w'umukobwa ufite imyaka 5-6 akenshi aba ari mu rugo ari kumwe na nyina amwigisha uturimo two mu rugo. Noneho umwana w'umuhungu we aba yanyarutse yagiye gutembera, murabizi. Noneho mu gihe se aje yasanga umwana w'umuhungu atari mu rugo, akenshi akamukubita cyangwa se akamutonganya, akubwira ati kuki wagiye udafashije abandi imirimo, kuki wazerereye, ubwo burara bwawe. Ugasanga noneho ntibumvikana. Ariko umwana w'umukobwa kubera ko ari mu rugo yafashije nyina imirimo, akenshi ugasanga umubyeyi w'umupapa afasha umwana w'umukobwa ko ari we yubaha, kubera ko hari aguma mu rugo, ibyo amubwira kuguma mu rugo akaba yabyubahirije ugereranyije n'umwana w'umuhungu. Ibyo rero ubwo bushyamirane buke buba hagati y'umwana w'umukobwa na se, cyane cyane kubera ko abakobwa bareba base nk'abagabo beza, bubinjiramo mu ntekerezo, bagahita bafata base nk'abanyakuri, bagafata base nk'abantu b'indashyikirwa, base nk'abantu b'umwimerere. Ubwo bushyamirane buke buba hagati y'umwana w'umukobwa ndetse n'umwana na se, akenshi buhita bwinjira mu mitekerereze y'umwana w'umukobwa, kumva ko se ari umuntu w'indashyikirwa, ari umugabo w'umunyakuri. Ibi bishobora kongera gusobanurwa n'uburyo imico n'imiryango itandukanye bimusaba ko akenera kuba umunyabwenge. Yes, kuba umunyabwenge ni ukuvuga ngo ibyo byose nubwo iyo mitekerereze iba yarazamutse yo gukunda se cyane kubera ko aba afitanye ubushuti nawe, ibyo nabyo bituma abasha gukura mu bwenge, kuko hari utuntu agenda yigira kuri papa we, imikorere ye bitewe n'imico ye akagenda yiga, akavuga ngo papa ni enjeniyeri, nanjye reka nzabe nka papa enjeniyeri. Papa ni umukozi mwiza, nanjye reka nzabe umukozi mwiza. Ibyo noneho izo mayindi zose akumva ko zamujyamo, akaba umwe mu bagize umuryango ukomeye, ariko yarakomoye ubwo bwenge kuri se umubyara bitewe n'ubushuti baba bafitanye. Gusa ibyo ntabwo biba ku bantu bose, ni ibintu bigenda bibaho mu rugero runaka
kuri porosa runaka, ntabwo bibaho buri munsi, ariko mu by'ukuri abantu benshi, abakobwa benshi bibabaho. Akandi kantu gusa kuri ibi ngibi ubushakashatsi bwerekanye ko umwana w'umukobwa akunda atabishaka uburyohe bwa se muri muzika. Hari igihe n'ubundi akenshi ni ukuvuga ngo wenda kuri ubu bushakashatsi kuri iki cya gatanu cyerekeranye no kububaha, ni uko akenshi bigaragara ko umwana w'umukobwa ikintu cyose se akoze cyose, cyaba kibi cyaba cyiza, umwana w'umukobwa aracyishimira. Uko se yaririmba umwana w'umukobwa arabyishimira, uko se amuririmbira arabyishimira. Nka kwa kundi se ashobora kuza akumva arimo arasoma igitabo, nawe arabyishimira, akumva yasoma nawe igitabo mu byerekeranye na politike nk'uko nari maze kubibabwira. Yewe no mu idini akenshi usanga umwana w'umukobwa ashaka gukurikiza se. Mu by'ukuri bigaragara ko cyangwa se byumvikane ko muri uru rugero umwana w'umukobwa we afata se nk'ikirahuri kimurikira isi yose. Mu by'ukuri niwe muntu uba ukomeye ku isi. Ikindi cya gatandatu gituma wenda umwana w'umukobwa yumva afitanye ubucuti bukomeye na se, ni icyerekeranye n'uko amufata nk'umugabo wa mbere ku isi. Birumvikana, umwana w'umukobwa afata se nk'umugabo wa mbere ku isi. Nta wundi mugabo ku isi ubaho usibye se wenyine. Muri ibi ngibi byo kuvuga ngo umwana w'umukobwa ufata ahura n'ubuzima bwe bwa buri munsi, mu buzima bwe bwa buri munsi yumva ko se ari we mugabo w'ikirenga ukomeye. Noneho ku byerekeranye na ikindi byahurirana no ku gitekerezo cye bitandukanye n'uko nawe atandukanye nawe igitsina, ugasanga nabyo hari akandi kantu byiyongeraho. Mu by'ukuri ugasanga uko yitwara n'uko bitewe n'uko se yitwara bitandukanye n'uko yitwara bitewe n'uko nyina yitwara, nubwo baba bahorana buri munsi. Umubyeyi wuje urukundo, umutuzo, imyumvire myiza ku bagabo, bigatuma yumva afite icyizere, ashoboye gukunda no kwizerana, kwiyemeza kugirana umubano ukomeye, kandi agira n'uruhare mu buzima bwe bwo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo noneho ibyo bintu byose iyo bigiye bihurirana, umwana w'umukobwa kwa kumva ko se ari umugabo wa mbere ku isi, utuntu twose akoze akumva nta wundi muntu wadushobora, nk'uko n'ubundi muri za ngiro twatangiye tuvuga, ibyo byose yumva ari ibintu bikomeye, akumva ari umuntu agomba kwigiraho. Ikindi cya gatanu, icya karindwi tugezeho ni imitekerereze. Noneho ku mitekerezeho turahita tugaruka n'ubundi kuri bya bindi bya electra complex bya Carl Jung byerekeye imitekerereze n'imibanire ya se n'umukobwa. Jung yakoranye na Sigmund, inzobere mu bijyanye n'imyororokere n'uwo muri Autriche, uriya Sigmund Freud n'uwo muri Autriche. We yahimbye izina we uzwi cyane n'umugabo witwa Oedipus complex. Nk'uko twabanje kubisobanura bitereye muri ibi by'imitekerereze, electra complex we yagendeye ku mugani wo mu Bugereki wa kera, aho umwana w'umukobwa yishe nyina mu rwego rwo guhorera se. Urumva ko yari afite urukundo ruhagije, ubwo ni mu mitekerereze, yari afite urukundo ruhagije bituma noneho ajya guhorera se yica nyina. Iyo ngiyo ni bita electra complex. Naho bijyananye no kuvuga ngo ubushuti hagati cyangwa se connectivity hagati y'ibitsina bibiri bitandukanye, umwana akundana na se, umuhungu akundana na nyina. Noneho bigahita bikuzuzanya n'ibya Sigmund Freud we yakoze ku byo bita Oedipus complex. Oedipus complex byo bisobanuye imyifatire y'abagore cyangwa se imyifatire ibiri hagati y'ibitsina bitandukanye.
ni ukuvuga Electra complex we yarebye ku myifatire iri hagati y'umwana w'umukobwa na se. Noneho Oedipus complex yo ya Sigmund Freud yo yarebye ku myifatire hagati y'ibitsina bitandukanye, yaba umuhungu na nyina, yaba umuhungu umukobwa na se, yaba umukobwa na nyina, yaba umukobwa na se. We yarebye muri ibyo bintu, mu by'ukuri asanga imibanire yabo itandukanye. Ni ukuvuga ngo noneho ibyo ngibyo, iyo mitekerereze y'abo bantu yo isobanuye imbaraga zigaragaye nk'uko byasobanuwe n'abahanga, imbaraga zigaragara mu byerekeranye n'imico y'uwo mukobwa yiyumvamo cyane se bitewe n'ibitsina bitandukanye, ndetse n'imico y'uwo muhungu wiyumvamo cyane nyina, nubwo akenshi abahungu badakunda kubigaragaza cyane, bitandukanye n'ibitsina bitandukanye byabo. Ikindi nanone hari byongeraho mu byerekeranye n'imitekerereze, nabyo bifite aho bihuriye n'urukundo ruri hagati y'umubyeyi w'umupapa ndetse n'umukobwa. So reka tubanze turuhuke gato, tuze tubabwire n'ibindi bigaragaza ubwo burambe cyangwa se izo mbaraga ziba ziri hagati cyane y'umwana w'umukobwa na se, bumva ari abantu bahuje mu mitekerereze, bahuje mu bikorwa, bahuje mbese urukundo rwabo ruba rukomeye cyane. Mu kanya tuje kugaruka. Ku byerekeranye noneho n'ibyiyongereye ku by'imitekerereze, bakunze Bazamuka TV, nk'uko twari tubabwiye mu kanya, kuri ibi by'imitekerereze, umushakashatsi bita John Bowlby we yarebye kuri ibi byiyongera kuri imitekerereze ya Sigmund Freud ndetse na Carl Jung. We yagaragaje ko noneho iyo umwana w'umukobwa twatangiye tubabwira, n'ubundi ntabwo turi busubiremo cyane ariko turabivugaho, umwana w'umukobwa bitewe n'uko akenshi imyumvire ye n'uko abona se ari umunyembaraga n'iki, muri cya gihe cy'imyaka munsi y'itatu baba birirwa namwonsa, birirwa namufurira, mutora, mugira iki, amugaburira, akenshi yo abona ko nyina icyo ashoboye ari icyo ngicyo cyonyine. Iyo amaze kugera mu myaka itatu, hagati y'itatu n'icyenda, we ahita abona ko nyina yarashoboye ibyo ngibyo, ubushobozi bwe bwarangira aho ngaho. Ariko bitewe n'uko abona se yirirwa ajya ku kazi, akamuzanira umugati, akamuzanira irindazi, akamuzanira shokora n'iki na bombo, akenshi ahita abona ko nyina amikoro yerekeranye n'ubukire n'imbaraga n'iki atayafite. Ibyo yari ashoboye kwari ukumwonsa no kumwoza n'iki no kumugaburira, ariko ibyerekeranye n'amafaranga, kuba yamugurira akantu n'iki, akumva ko se ari we abishoboye. Ibyo byose rero akavuga ati mama uruhande rwe rwararangiye, umurimo we wararangiye wo kundera, ahasigaye ni aha papa we agatekereza kuri papa ibyerekeranye n'andi mikoro yerekeranye no buryo bwa mikoro, haba ku mafaranga n'iki. Ni ukuvuga ngo ahangaha icyumvikana cyo bitewe n'uko umubyeyi w'umupapa akenshi umwana, tuvugiye umwana w'umukobwa ugeze mu kigero cy'imyaka 5, 6 kugera hagati mu myaka 9 yewe no kuzamuka, akenshi ntabwo umubyeyi we w'umumama azamuha amafaranga ngo abe yajya kugura urukweto cyangwa se yajya kugura imyenda, ariko se akenshi niwe utanga amafaranga akavuga ati mugore wanjye akira ajya kugurira wenda Chantal ibyo kumugurira inkweto, umugurire n'iki. Wa mwana noneho mu gihe abonye se atanze amafaranga, nyina akajya kumugurira imyenda, ahita avuga ko mu by'ukuri amafaranga yatanzwe na se.
yabomba buri munsi ahora amuzanira, aravuga ngo nta wundi wayimugurira usibye se, wa mugati nuko. Ibyo byose rero agenda amuzanira, amwereka urukundo, amuzanira utwo tuntu, nibyo bituma kumukunda cyangwa se urukundo rwabo hagati ya we na se rukomeza gukomera cyane. Ikindi kintu wenda twakongeraho kuri aka kantu ni uko akenshi muzarebe n'abana b'abakobwa iyo bamaze gukura, bitewe n'ayo mafaranga baba bakeneye kuri ba se, babagurira imyenda, babagurira amavuta meza n'iki, ariko kubera ko se we ajya ku kazi agakorera amafaranga akayazana, akamuha amafaranga akagura imyenda, akagura ayo mavuta n'iki, ariko nyina we birirwana mu rugo abakora imirimo yo mu rugo, nta mafaranga ashobora kumuha yo kuba yagura ibyo byose. Rero niyo yaba ari umwana w'umukobwa akuze, we yumva ko ubushobozi bwerekeranye n'amikoro, mu myambarire, mu kumera neza no kuba yakisukura agacya, noneho akajya mu muhanda abantu bakamubona, byose 100%, urugero runini ku ijana usanga abiterwamo inkunga na se. Ise ari we umutera inkunga yo kuba ibyo bintu byose yabibona. Ikindi bigendanye n'ubushakashatsi rero, ikindi cya munani turi burebe kigaragaza ubushuti buri hagati y'umubyeyi ndetse umubyeyi w'umupapa ndetse n'umukobwa we, turagendera noneho ku bushakashatsi. Ibimenyetso bikomeye cyerekana ko papa ahuza neza n'umukobwa ni imibare, wenda bigendeye ku mibare. Bwakozwe n'ikinyamakuru nyine parent.com, n'ubundi nk'uko twagiye tubigaragaza, bivuga ko abarenga 90% by'abamama bavuze ko mu gihe runaka abana babo batonesheje umubyeyi umwe. Ni ukuvuga ngo 90% muri ubwo bushakashatsi bwakozwe n'ikinyamakuru parent.com ni uko abamama babajijwe, ndetse muri make ababyeyi babajijwe, abarenga 90% bavuze ko umwana iyo mu bana bafite cyangwa se umwana atonesha umubyeyi umwe runaka ku kigero kiri hejuru. Ni ukuvuga ngo uko umwana atonesha umubyeyi we, uko umwana atonesha ababyeyi biba bitandukanye. Hari uwatonesha cyane, hari n'uwatonesha gake. Ubwo ni ubushakashatsi bwakozwe bigaragajwe n'abantu 90%, abarenga 90%. None ubwo bushakashatsi bwerekanye ko ababyeyi b'abamama ndetse ababyeyi b'abamama n'abapapa bakunda abahungu, ariko gusa banzuye bavuga ko ku bijyanye na papa akenshi abura abapapa kenshi. Ababyeyi b'abapapa, ikigero kinini, iki kinyamakuru cyavuze ikigero kinini cy'ababyeyi b'abapapa cyabajije ni uko bakunda abakobwa cyane. Bagaragaje ko bakunda abakobwa cyane ugereranyije n'uko bakunda abahungu. Akenshi ugasanga babafata nk'abamikazi bato, umwamikazi muto, akamikazi gato, nuko akenshi abapapa bavuga. Akenshi iyo wabajije icyo gisubizo nicyo bagusubiza, bagahita bavuga ati, ukamubaza uti ese papa kuki ukunda umwana w'umukobwa cyane? Atarabikwiye kuko ni umwamikazi muto. Kubyumva, umwamikazi muto we akura yumva ko afite uburenganzira kuri byose. Umwana noneho yabyumvise nta kindi we ahita yishyiramo, yumva ko akunzwe na se, urukundo rukaba rwakiyongera. Ikindi twavuga ari nacyo cya nyuma ni ibyerekeranye n'ikigero cy'imyaka. Ku byerekeranye rero n'imyaka, imyaka nayo ishobora kugira ingaruka mu buryo umukobwa ahuza n'ababyeyi be, cyane cyane se. Ni ukuvuga ngo akenshi abana iyo bakuze hari uko bakunda base, n'iyo bakiri bato hari uko bakunda base, ariko mu by'ukuri byose bikagendana n'uko umwana w'umukobwa akunda se kuruta uko akunda nyina. Gusa umwana w'umuhungu ngo twakomeje tubabwira we ashobora kugirana umubano uhamye n'ababyeyi be bombi bose nta kibazo.
nk'uko, ariko akenshi umukobwa agahinduka agatonesha umubyeyi umwe kuruta undi. Abana b'abahungu nk'uko twakomeje tubabwira bo akenshi ntibakunda guhinduka, ariko umwana w'umukobwa byaterwa n'imyaka arimo, urugero ashobora gukundamo se ushobora gutandukana bitewe n'imyaka. Ni ukuvuga ngo iyo akiri muto ashobora gukunda se cyane, iyo akuze cyane ashobora gukundaho se cyane kurusha. Ibyo nabyo bishobora gutuma umwana w'umukobwa bitewe n'urugero arimo ashobora gukunda se ku rwego ruri hejuru cyangwa se ruri hasi. Ndumva ari ibingibi bakunzi ba Zamuka TV twabasobanurira. Ikiganiro ni kinini, ingero ni nyinshi cyane zakwereka impamvu umwana w'umukobwa akunda se cyane kuruta uko yakunda nyina. Bikaba bitandukanye cyane n'uko umwana w'umuhungu yakunda se. Abo bose bakundana mu buryo butandukanye. Ni ukuvuga ngo umwana w'umuhungu we akunda se na nyina icyarimwe, ntabwo ibyo abyitaho, ariko umwana w'umukobwa akenshi usanga akunda nyina cyane kurusha uko umwana w'umukobwa usanga akunda se cyane kuruta uko akunda nyina. Ndumva twasoreza ngaho iki kiganiro. Cyari ikiganiro hari impamvu mukurikira kuri Zamuka TV ku wa kabiri ndetse no ku wa gatanu. Twarimo turasobanura ibirebana n'urukundo umwana w'umukobwa agirana na se ugereranyije n'urukundo aba afitanye na nyina. Twagiye tureba uko abashakashatsi bagiye babivugaho, abashakashatsi mu mitekerereze nk'aba Sigmund Freud n'aba Erikson ndetse n'aba Carl Jung. Ibyo nuko byari byifashe. Abakozi ba Zamuka TV twabwira ko ikiganiro tugisoreje aha ngaha, naho ubutaha tubibutse ko twarimo turasubiza ikibazo twabajijwe n'umukunzi wa Zamuka TV, by'umwihariko ikiganiro hari impamvu wari batubajije kuki cyangwa se kubera iki umwana w'umukobwa akunda cyane se kuruta uko akunda nyina. Ngayo nguko ikiganiro cyacu, naho ubutaha mu biganiro bitandukanye n'ubundi tuzakomeza tugenda tugirana n'abantu batandukanye, dusobanukirwa ku byerekeranye n'ibintu bimwe twibaza n'impamvu ikintu kimwe kiba cyarabayeho n'ikindi kikaba cyabaho. Ariko ikiganiro tuzajya tugikora kenshi tugendeye ku bibazo twabajijwe n'abakunzi b'ikiganiro. Ibibazo twabajijwe ubu ngubu dufite hano, hari ibibazo bigera kuri bitatu twabajijwe n'abakunzi ba Zamuka TV, byo tuzabisubiriza icyarimwe, ariko ntitwavuga ko n'abandi mugomba kohereza ibibazo byanyu mukoresheje kuri nimero ya telefone turibashyirira aho ngaho, iba iri aho ngaho hasi, ndetse ababishoboye mukajya muri comment mukaba mwakandika mubaza ikibazo cyanyu, tukabasobanurira impamvu ikintu kimwe kiba cyarabayeho, impamvu yabiteye kugira ngo kibeho. Ikindi twababwira, abatarakora subscribe mugomba gukora subscribe ndetse na like kugira ngo ibiganiro byose tuzajya dushyira kuri Zamuka TV bijye bibageraho mu kanya nk'akugumbye. Twabibutse ko gukora subscribe, ureba hariya handitse hari ijambo subscribe ariko mu ibara ry'umutuku, ugakandaho, wamara gukandaho ubundi ugahita ukanda ku kazogera, wamara gukanda ku kazogera noneho ugakanda no kuri all kugira ngo byose ukomeze wumve ibiganiro byose byagiye bihita kuri Zamuka TV. Inyungu yo kuba wakanda kuri kariya kazogera n'ubundi wamaze gukanda subscribe nuko ibiganiro dushyize kuri Zamuka TV ako kanya uhita ubona amamenyesha akubwira ngo kuri Zamuka TV bashyizeho ikiganiro, ugahita ukibona mu kanya nk'ako guhumbya. Murakoze cyane rero bakozi ba Zamuka TV. Twarangiza tubifuriza amahoro n'amahirwe, ariko tubabwira tuti mukomeze gukurikiza ingamba leta yashyizeho zo kwirinda icyorezo cya coronavirus kimaze guhitana imbaga y'abantu kuri iyi si ya rurema. Nakagaruka nawe utaha, mukomeze mukubwe neza.